ahubwo ndimo ndaza ngwino duhure ugize ngo banguka duhurira andi ni neza Yesu bari batinze bateranira tatucika none we suvuye uwanya kakanya none wese nani hahiye koko hariya kunuza kurugarika namaguru ya ko mvuye ikiboga n'amaguru ubwo ngubwo ninde erega abahungu mwa mukomeye areka tukagenda oya negera kamoto oya negera kamoto ya windushya tugende ndagutegera dutashye nabyo ngiyangura ntegera dutashye no tubikore none oya ndateganya yo gutaha byose ndabyanze ngawe no ngweke mu mugongo mugongo wanjye anjyana ni ku modoka ngwe urahanda ugize ngwe basi ngweke babarira urahanda asaje nabuhe nege nshaka yuko negera moto ngwino tugende ndagutegera mu butaha noya ari gutinda pasteur uratuma duce oya pasteur biramureba Yesu nese ushaka kujya gusenga cyangwa ushaka kujya kuri moto yego ushaka kujya gusenga ariko namwe ntago tubanze tujye gusengura ajya kuri moto umunyenga urawubona urawubona umunyenga ariko ishaki oya na nshaka yuko negera nona nawe gukundana nawe urarusa mushize wasa no Hey! Rero ibintu byo gutembera ariko ntago mbizi ariko kubera ku bwa nanajyaga no uzambira ahantu heza waba waratembereye kigeye uzajyana ku gisenyi ntacyo bitwaye hahiye ko ntacyo bitwaye rero ndabona n'akavura gashaka nzakubwira nyine ku bipande kigeye umva vuba cyane uzabitange vuba no ibibazo mana rama basa eh salam nize bite ni neza nako neza ay bana twari tuba none se mana ara kabora nyine na service na nyirango mbasabe aha agira ngo mana ni mu ngiri z'ubuceri dukeye ya mana ubuceri dukeye sugo ni nanga nyanya ni nyoro mwaba jama ntabambira ni ibintu bicumita wapi ntago nabahereza mani urumva nabahereza iki gihe mani ukuntu bameze se bameze ariko nanjye zibitangaza mbese ndi muri abo bro ego nyine wowe ntago uri muri abo ariko nawe wabamo nese ubwo nabwirwa n'iki mwana mani ntago nabambura ahubwo wowe wenda nimba mubifite nandebera tu kanze se ufite mama hari kanze nkagusunikira mu jama ndabimuganirizaho hanyuma turebe ukuntu byagenda ukoze cyane sawa ngaho reba aho urebe ko yageze
Sukumyungu Madia, kura subscribe.